Ubusanzwe ahatangirwaga serivisi zo kubaga mu bitaro bikuru bya Ruhengeri hari hato cyane, ku buryo ku munsi umwe habagwaga abarwayi bagera kuri batandatu. Gusa ngo nyuma yo kubona inyubako itangirwamo iyi serivisi yo kubaga ndetse irimo n'ibikoresho, abarwayi bagera kuri 70 nibo bamaze kubagwa mu minsi 3 gusa. Dr Muhire Philibert, umuyobozi mukuru w'ibitaro bya Ruhengeri, ashimangira ko kuba batagiraga aho babagira abarwayi hisanzuye kandi harimo n'ibikoresho byagiraga ingaruka kuri serivisi baha abarwayi. Icyo navuga, mu by'ukuri twari dufite ubushobozi butoya bujyanye no kuvura uburwayi bubagwa. Ubu rero ubushobozi buriyongereye. Ahantu twakoreraga mu minsi ishize tutarabona izi nyubako ni ahantu hari hashaje, ni ahantu hari hashaje, bikaba rero byari imbogamizi mu mikorere, mu mivurire, byari imbogamizi ku bakozi bahakorera ubwabo, ndetse nta nubwo hari hisanzuye, ntabwo hari ahantu hanini. Twari dufitemo ibyumba tubagiramo bigera kuri bitatu kandi bidafite ibikoresho bihagije. Ubu rero dufite ibyumba bine nk'uko mwabibonye, bifite ibikoresho byose, bifite ibitanda umurwayi ajyaho kugira ngo abagwe, bifite imashini zidufasha gutera ibinya, gusinziza abarwayi, bifite amatara atuma abaganga babaga neza, bareba bisanzuye. Ndetse n'uko mwabibonye, ibyo byose navuze, byaba ari ahashyirwa abarwayi bamaze kubagwa, byaba ari ahasuzumirwa, byaba ari ibyo byumba by'indembe bya ICU, ibyo byose birimo n'ibikoresho bihagije. Izo rero zari imbogamizi ubundi twari dufite, ariko kugeza ubu ngubu byaba ari ibikoresho, byaba ari aho dukorera hisanzuye kandi hashya hameze neza, ibyo byose ubu ngubu turabifite. Ku ruhande rw'abarwayi bakenera serivisi yo kubagwa kuri ibi bitaro bikuru bya Ruhengeri, bavuga ko kuba habonetse inyubako nshya izajya itangirwamo iyi serivisi bigiye kubaruhura ingendo bakoraga bajya kwivuriza mu bindi bitaro. Biraduha icyizere ko tugiye kubona ubuvuzi bwihuse. Twabyakiriye neza kuko twirukankaga ahantu henshi, kuko bakubwiye ngo baguhe transfert ahantu henshi hagiye hatandukanye, ariko ubu turishimye cyane kuba baduhereye serivisi nziza aha ngaha. Igihe baduhaye transfert bikamara bigacamo nk'iminsi 2 nangwa 3, none ariko ubu size bayimpaye, ariko nifite icyizere ko ndataha bankoreye. Icyo twishimira ni uko twabonye ibitaro byiza kandi tubakira neza. Ku ruhande rwa guverineri w'intara y'Amajyaruguru, Mugabo wa Gahunde Maurice, we avuga ko nubwo ikibazo cy'abarwayi bakenera serivisi zo kubagwa gikemutse, ngo muri ibi bitaro bya Ruhengeri mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka haratangira n'imirimo yo kubaka izindi nyubako muri ibi bitaro mu rwego rwo kubivugurura. Gukomeza kuvugurura nabyo birakomeza nk'uko bivuze. Hari igice cyo hepfo, cyane cyane ibirebana n'ibitaro ibyo bita médecine interne. Ubu tugeze mu gice cyo gutanga amasoko, niho bigeze, ku buryo twizera ko rwose procédure yihuta, kuko ni amasoko mpuzamahanga dushaka abubatsi batari abanyarwanda gusa, n'abandi abanyarwanda bashobora kujyamo babishoboye, ariko n'abubatsi b'abanyamahanga bakaba baza bakadufasha. Ubwo rero turizera ko procédure nitagirira ibindi bihungabanya, mu kwezi kwa gatandatu aribwo tuzaba dutangiye ibikorwa byo kubaka. Muri rusange, iyi nyubako itangirwamo serivisi yo kubaga mu bitaro bikuru bya Ruhengeri irimo n'ibikoresho byatwaye miliyoni zisaga 400 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibi byose ibitaro bikuru bya Ruhengeri byabitewemo inkunga na Operation Smile Rwanda. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda.